Umunsi umwe umunyamakuru yabajije rurangiranwa akaba na kizigenza mu guconga umupira w'amaguru Cristiano Ronaldo ati: "Kubera iki watandukanye n'umunyamideli Irene Shayek?" Cristiano mu kumusubiza yaramubwiye ati: "Umunsi umwe yigeze kumbaza atariko ahantu hose ugiye ugomba kumujyana, ugomba guhitamo hagati yanjye na mama wawe." Ati: "Nabonaga bimbwira n'umujinya mwinshi nk'umuntu ukomeje, ntajuyaje nahise mfata umwanzuro wo gutandukana ndetse no kudazasubirana nawe by'iteka." Ati: "Uko byagenda kose nta kintu na kimwe kibaho ku isi ndetse nta n'umugore n'umwe ubaho ku isi watuma nsiga mama wanjye, kandi rwose nta n'umunsi nzicuza kuba nakora ibi ngibi." Ati: "Niba umugore wawe atabasha kwakira mama wawe, jya umenya ko uri kumwe n'umuntu utakabaye uri kumwe nawe." Ati: "Waba uzi umuntu wari uhari nkiri umwana ntacyo dutunze? Waba uzi icyo mama yakoraga kugira ngo tubone icyo kurya ndetse n'icyo kwambara? Yafuraga imyenda, agasukura ubwiherero n'aho bogera, agakora amasuku mu busitani, agasukura inzu z'abandi kugira ngo abashe kutugurira ibitabo n'imyenda y'ishuri ndetse n'inkweto zo gukinana." Ati: "Rero uyu munsi nshaka kumurwanirira kuzageza ku isegonda rya nyuma ry'ubuzima bwanjye. Niyo mpamvu agomba kuzangoma iruhande aho nzajya hose." Mama wa Cristiano Ronaldo yitwa Maria Dolores dos Santos Vivieros da Aveiro, akaba yaravutse tariki ya 31 z'ukwa 12 muri 54. Kugeza ubu afite imyaka 69, akaba kandi yarabyaye abana bane aribo Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, Katia Aveiro, Hugo dos Santos Aveiro ndetse na Elma dos Santos Aveiro. Akaba kandi yarashakanye na Jose Diniz Aveiro ari nawe babyaranye. Yaje kwitaba Imana muri 2005 ubwo Cristiano yari afite imyaka 20, akaba yarazize kunywa agasembuye akarenza urugero. Akaba ari nayo mpamvu uyu mugabo w'abana batanu ubana n'umunyamidelikazi witwa Georgina Rodriguez atajya ajya imbizi n'agasembuye aho kava kakagera. Ngayo nguko, amakuru nk'aya nta handi wayakura uretse kuri Zara Empire. Ntiwibagirwe gukora subscribe. Ciao ciao.